Nkawe nkuwa amasaha bayankaye, wambwiye ngo ufite abakiriya barampudete, nk'ubu bari he? Baraje, ntabwo mwe muri baraje wazanye banazare ari ababa baje kwikopesha. Ego ko. Twese haba indaya z'ibintindi. Ntabwo babinkora kumwe, nahita mukata ijosi. Ibaza ariko babinkoze, cyangwa waranyibagiwe? Sinzi ngayataho. Waranyibagiwe pe. Tekereza ahantu bambwiye ari hano. Turi gushaka lodge mwana. Harimo ibyumba, harimo ibya 20, 10. Wabereka shu, bereke. Okay, yatwereka, nta kibazo. Yego, muze. Ari heza se? Ndayafite mu mufuka. Kandi utangiye kujya undya. Ntabwo nakujya, chérie, amafaranga bayampaye. Wowe ikibazo ufite ni ikihe? Neza. Amafaranga nyafite. Abakiriya bazajya baza ari bari bake bakeya, so numvaga baraza ari umurundo. Ntabwo ko n'abandi baraje, burindiriye. Bagiye Bagiye wakuyeho. Nihorere. None ikibazo? We yihaye ibintu byo kubaka nta byangombwa, none ngo ya ariko sinareka nkubaze. Reka da, kandi ngo ubuyobozi bo bamanje bamusobanura bati: "Rero kubaka inaha hari igishushanyo mbonera cyahageze, nta by'akajagari rero." Ariko urumva ikibazo ahantu kiri, wakujya aja gushaka ibyangombwa yazanye agahigi ngo ni umuntu w'umugabo, ngo wamusenyera inzu ngo yamwikorera, ngo bagwana. Umva, bamwurije pandagare, wajyana urukwavu bari guseseka muri butu. Twamuhanahanye, nta muntu utamugiriye inama. We, ikimukozeho asohoye umuhoro, abayobozi baje bagize baravuze bati: "Zana ibyangombwa." Aho kujya yinjire mu nzu azana ibyangombwa, yinjiye mu nzu azana ishoka. Bahita bamupakira. Ah, mureke. Ngo iki amarezo. Nyine twaka. Ese nawe rero uragenda ukanyaruka, uba winyabya hehe? So turaza nimugoroba. Oya, ni ntuza. Nagonje mu kazi. Ni wa muhungu wa Macibiri. Ntabwo umuzi? Ni umuhungu wa Macibiri. Se wabo rero avukana na mubyara wa nyina, se wo kwa nyina nyirasenge wa nyina wa nyirabukwe wa nyina wa nyirasenge wo kwa nyina senyenge wa nyina mubyara wa nyina wa mama wo kwa nyina wa nyakwigendera. Ubwo rero ngo ashaka kubaka, bamubwiye bati ikenewe ni icyangombwa. Aho kujya agishake, ahubwo akora pompage, akora imyitozo ngo azagwana, baramujanye. Nga nyumvira ngo imiryango, ngo ibyo nabyo bireba imiryango. Uwajayo arakajya nyina, ntabwo naje ari impamo ya Mungu. Ava. Nibamujyane baje barumvira amategeko, bareka agasuzuguro. Igihe bababwiye ngo kubaka mu kajagari ntibyemewe, bakumvaga. Nese ntabwo uyu munsi ujya mu kazi? Ku munsi se bo, oya, nshaka ahubwo kuba ndyamye nkaruhuka, mvuye muri izo stress. Gusa akayaga ko hanze kabaga ariko keza. Oya. Sawa, wajya no ku muhanda ugafata agacupa. Oya, icupa narinywa nimugoroba, ubundi kumva mu mutwe hajagaraye. Urumva nyine na wa murumuna wanjye byaratetse. Niwe utetse? Ni uri gukaranga. Eh. Ese ntabwo twajya ku muhanda? Njye ndumva mfite n'icyaka. Oya. Umva nyine. Kama. Ntabwo twajya ku muhanda tugashaka nk'ikintu nyine tunywa? Si wari uri kuvuga ngo ushaka akantu ko kunywa? Yego shasha, ndagashaka, umva. Sabo bantu ko barengeje iminsi 3. Eh? Iminsi 3? Icyumweru ntikirangiye. Ariko nyine reka tumwongere ikindi cyumweru, chérie. Uzi ukuntu bahakunze, barahakunze. Sister we buri munsi yirirwa avuga ati None ni ibintu umuntu aba atagize bitaravuze ngo umuntu amenye ngo Imana yawe. Ntacyo, reka. Amafaranga yawe. Nta yandi mafaranga mfite rwose. Ntayo ufite se, ntayo ufite. Reka njye kuyashaka basi mba. Ni imyenda nambare, imyenda nambare. Ni imyenda na banza unyishyure we, wanyurira agasoma nari igiti uri kuri. Nese ko amafaranga nari mfite naguhaye. 5000, 5000. Nta yandi 5000 se mafaranga nabimaze. rwose, mbabarira. 5000 se Nabimbabarire. byanyishyurira inzu, 5000 se byanyishyurira umwana wanjye. Bite byawe ubundi None uragira ngo mbigenze gute? Hey, uri umusazi. Ahubwo ni imyenda nambare. Ahubwo niyo urayikuramo. Maye nka Niyo urayisigara. basi mbabarira. Nyishyura nyine. Nese uri kugira ngo ngere nambaye ubusa? Ugende wambaye. Reka njye kugushakira Ibyo se amafaranga. birandeba, urajya he? Banza unyishyure. Reka njye kugushakira amafaranga. Ntayo ibyo ngo. Reka njye kugushakira amafaranga rwose. Nyishyura amafaranga yanjye. Abira 5 bigumane. Waretse akabanza kampa imyenda yanjye wowe. Navuyeyo, muve ibyanyu murajya Mana. Nabanza nyishyure. Muveyo ibyanyu murajya. Ndekura nigendera ahubwo. Ntari bishaka byanjye. Amateraniro ararangiye, bari mu materaniro gushamara, mbega igisirimbi we. Ako buriya uriya muntu yari yanze gutura. Abazimu bari banze kumushiramo. Yanga no gutura. Abazimu yari afite bari bakomeye. Narababwiye, narakubwiye wo, nandaya nzima muziranye, nandaya nzima muziranye. Mani za nda zari zikaze. Ahubwo sinzi ukuntu byazigendekeye. Mana, cyangwa se uriya muhungu abazimu bari uzi ko Priscilla, Njye numiwe. Karame. Uraburiri bubaye umuja bwe. Abo ni Kaya amazi. Amazi guze mu buri gavuye. Ni amazi y'umugisha bamuteraga. Inde? Uriya muhungu arwaye abazimu. Bari Uri bari umuhungu. kumusengera ariko. Oya, ibyo bubiretse by'aba bantu basohotse. Sobanurire ko nta rubine ngiraga mw'iyi nzu. Ako sinavuye ko ari amazi y'umugisha bamuteraga, bari batwatse icyumba cy'amasengesho, basengaga nabi. Urumva bara n'abashuti bacu nyine bari baje, bari badu Abahe bande? Ba bandi bagiye. Nyine ni abashuti bacu baje badutira inzu nyine baratubwira ngo Ari kumusengera, bararwaye. Akushuba ibitindaho nawe chéri, ibitindaho chéri. Ndaje. Basha, hagarara! Sheila, byose ni wowe, ntabwo ari njyewe. None se wajya kuzana? Ntabwo navuze ngo mujye mushyiraho amashashi ngo mujye kubimesa, njye ntabyo namesa. None ubu turabigenza ngo mube mushaka. Njye nta kintu nabikoraho, chéri. None gusa ngenda. Muruzuye, muruzuye koko, muruzuye. Ubundi mukuriye. Ubundi se kuki bazana biriya bintu binyara? Bagiye bazana ibitanyara bya Mukagatare, ubu ntabwo aribyo bituje. Uje kugira ute mwe? Isano ntabwo ari karibu. Karibu y'iki? Nabizanye mushiki chéri wanjye. Niba ari Mukagatare yinjire, niba afite ukuntu avubuka nka nuza nka robine bacometse igapiririza, musubireyo. Ibitse aho bireba, wabyumvise? Humvikanye cyangwa ntabwo biri kumvikana? Oya, nta kibazo gihari ariko. Sawa, amasegonda 30 nawe ujya gucunga hariya. Oya, ngiye kubanza kujya kubishyuza. Ariko wagira ngo mwese babakoma muri babiri. None uragira ngo batahe? Muzi ari hehe? Mira ari hehe? Bari abantu mumbeshe ngo iki? Reka mubwire, urumva? Umbwire iki? Nyine. Nje ndabibarije. Nababajije nti si mw'abantu mwe. Muje hehe? Uzi ko nkwirutseho? Ngo gwiki? Ngende kukwirukaho. Ngeze hariya haruguru, abantu bari bamanutse gutya, ndamanuka nje ndabibarije. Ndababarije nti ruriya rugo muvuyemo mwe muje gukora iki, ko musanze nyir'urugo ntariyo? Bati bati twe ntabwo tubizi rero, ntabwo twari tuzi ngo niho nyiri ruriya rugo. Bavuze ko ngo ntabwo bazi ngo ngo landlord nyiramazu. Humura, ntari. Ngo baje hano, ngo hano bahabarangiye, ngo ko ari mu maroji, mu macumbi. Ehe, oya, barabeshya. None Musigare mureba ikintu tunyura ngo agacupa ku muhanda. Agaki? Akahe gacupa? Njyewe ikintu nshaka kugira nsobanukirwe ni iki: ahantu haba amaroji kuva giheke? Hano ntabwo ari ku maroji. Urangije urambesha ngo iyi nzu ari amazi, ngo ni inzu, ngo ni amazi g'umugisha. Shungu no. Umugisha go mu buzutu gubagaho. Nyine uri kubona. Ikindi namwe, iminsi babemereye kuba hano mukomeje guturama ahangaha, mwebwe nkomeje kubikora nk'umuzigo. Numvikanye iki namwe? Urabona itatangiye kuzana kabiri. Ubwo ki? Humura. Kabirire mu nkono. Mugira mutahe, bwira mwana nyoko mutahe. Tumura turataha. Reka kunyihombekaho. Oya humura useka. Umva biriya byawe birashirira. Sheri. Sheila. Warebye Hey! biriya biryo ya nkono. Umva se. Manza unsobanurire ibiri kuja mbere muri uru rugo. Nshobora gukomeza kwiruka mu ruzi ndi kurwita ikiziba. Ugasanga rundengeyeho. Uzi ibiri kujya mbere. Ni aka business. Kameze gute? Ya. Ntabwo ari ngombwa ngo mbigusobanurire, ni business. Hari ikindi kibazo ufite? Ariko nyine ni iy'amasengesho. Izana umutungo mu wundi mutungo wawe. Hari business iri kwinjiza mu yindi business yawe. Mbese Sheri, Ni byiza. Uzi mbaho? Meze neza. Urabona fresh cyane, si ubona se? Ariko hano bifitemo Imana y'imodoka bya Nairobi. Maroji se urajyamo wenyine? Za Mombasa hose. Si ubona se ndi kumwe n'umuntu? Mwiriwe. Wiriwe. Neza mutasi. Ahubwo si ibiciro birangaye. Ibiciro se urabiyobewe? Muri bimbwiye. 10K. Nta kibazo. Byaciyemo se. Mufite amavunane, biriya imodoka tuba dutwara biba byaranyishe. Mwari muri aho ariko. Twari turi aho. Mumpereze 10K, ibindi ntabwo nkeneye kubyumva, ubundi ni karibu. Okay, ntacyo turaje. No, mpereza amafaranga 10,000 mbone winjire. Ariko kuri telefone. Humura. Humura amafaranga Ni saa ukuba neza. Neza twari igihe twajya tunabishima. Telefone yanjye ntabwo iba muri momo. Mureka ariko barayaduha. Wowe. Gifite no mu madolari, nkorera Nairobi, ndi umushoferi utwara mu Nairobi. Ntabwo twabacika. Kenya Kandi hose, ikindi za dushobora no kugera Tanzania na mu nzu Uganda. ntituhashime. Ubwo se nabizera? Twizeye. Mukase nyuma se mugahita mugenda mukagenda mutanyishyuye. Wowe byizeye. Umva nkubwire, kugira ngo ubyizere, iyi telefone nayiguze 2,000,000, akira wishyize mu mufuka. Aho nabyumva, reka ndaza kwishyurira. Naho amafaranga si ikibazo Aho rwose. nabyumva, okay. Amafaranga si ikibazo. Ni karibu ngaho mugende fasta fasta. Icyo mpfa ni uko mbona amafaranga ninayabona. Shenda Telefone. shenda shenda. Kiri gute se nawe? Serivisi nziza tuzagaruka. Tuzabazanira n'abandi. Yego. Hano nari ndushye byatari. Mvuye mu bindi tugaruka akananirwa gushaka ko hano bari bandangiye ko hano hari n'ibyumba bibiri wagira ngo karuhuka. Mushaka? Dushaka nyine ahantu turuhukiye. Uruhushye? Nahageze, ni hano. Ibiciro ni gute? Ibiciro ni 10,000. Okay, sawa. Ikindi, ibiciro byanjye 15,000. Ikindi mwishyura mbere mukabona ko tuyafite. Yafite kuri telefone. Usubira ubona. Nayaguye ni 15,000. Mpereza amafaranga 10,000 mu ntoki niba urangije kuri telefone. Mpereza amafaranga 15,000, okay? Hasoze. Toka. We! Iyi nzu murukuza muri kuyibeberamo, iyi nzu ni iyabaswa. Nawe nari nizeye. Nizeye bansore gutya nari ikintu nkoze. Hello? Nawe iki? Bataragufata ngo bakujugunyira hejuru. Urambaza iki? Umva reka nkubwire, bino bintu ntabwo ari byiza, serivisi mutanga ntabwo ari nziza. Umva, umva. Uzagenda ahandi. Umva nkubwire, umva. Umva we wisiga. Umva, mpa telefone zawe. Bitangiye kwigira gutyo. Urashaka ko tuzamukana? Twaje hano twizeye. Twaje kwaka None serivisi. Shegira, shegira, shegira. Wandetse wowe bite? Ariko serivisi byawe ahubwo wowe. Urambaza iki? Duhereza ibyacu Njye twabaye. naje gushaka umunezero hano. Ntumvugishe nawe. Ntumbarishe menshi. Ntumvugishe byinshi. Mumbabarire, mumbabarire gufata izamugeni. Niba nta mafaranga baguhaye, niba yakohereze bavandimwe. Si ubu telefone akira. Are! Miliyoni yacu ni Yavuze ngo fata igikapu cyawe. Fata. Tuzajya n'ahandi. serivisi nziza. Tuva ko dufite amafaranga yacu. We! Muziba mwa. Musigarane ibyacu. Wa mugenzi wanyu ari hehe? Anyuze he? Kimusangisha. Navuze ngo fata ibintu. Fata! Fata! Watubabariye. Muze watubabariye ko. Ndavuze ngo mwohohe mutoke. Inzu yanjye yabaye amaroji cyane. Yabaye indiri y'ubusambanyi kuva gihe ki. Mwandaya. Ubu turajya hehe? Nta soni. Ntabwo turi Fata igikapu cyawe. Dore ngiki. Muhereze. Anda. Mumbabarire rero. Mw'abantu. Njye ubundi mwebwe n'abakiye kubw'impuhwe z'uyu mukuru wanjye. Arambwira ngo mumeze. Inkweto zirashize. Ngo iki? Toka! Nyura aha ngaha! Mugende! Mutoke! Mutahe! Rindagire! Pfuna umuheto! Kabwayagere! Toka! Ahubwo ibintu babinkoraga ku mutwe nkayoberwa ibyo ari byo sha bavuna muheto. Ntabwo babishuraga siko nta n'icupa mwanguriraga mwandaya. Mana we, sha wirukana umugore uzi kuguguna igufa ukazana uzi kurimira bunguri n'impamo ndabibonye. Kuyishyura ama stress, ibintu by'ibibazo biri aho, umva njye byendaga kunyica. Umugongo wari ugiye kuzaturika, umuntu ukamuhereza uduturu dutanu. Utangiye kunyiba, utangiye kunyana ko. Mwiriwe. Muraho. Mwiriwe. Amakuru? Abantu ko ntabazi, amakuru ni meza. Chéri, gusobanurire. Uyu nguyu yitwa Zuba, niwe unkurikira. Noneho akitwa Sheila, ni Kabucura, akunze akenshi kuba ari hanze mu mahanga. Ego, kuko yambaye bote ku izuba. Ni umusirimu cyane, sibibona? Ubwo si bwo ni bote cyangwa inkweto? Oya, ni zino inkweto z'abakobwa, ntabwo ari za bote bajyana ku cyondo. Uyu nawe ni navuze ko yitwa Zuba rero, rwose ni abavandimwe banjye. Ni murumuna wawe? Iyi arankurikira, aka niko Kabucura. Ni byiza, mukomere mukomere, ubwo baje kugusura. Uyu ni chéri wanjye. Turamwishimiye, turamwakiriye mu muryango. Umva shu. Ewe, nabahehe mu rugo? Koko aribo tuvukana. Koko nuri ukuntu wahambwe, ubwo baragerayo igihe ki? Nyine ntabwo chéri, dufite ibibazo nari nakubwiye ko badusohoye mu nzu, ariko nyine bari bagiye kuba bari hano nk'iminsi 3, bazahita bagenda, iminsi 3 yonyine pe. Iminsi ingahe? Iminsi 3. 3? Twe tuje kureba ko nyine aho ari kuba Ni nko kunsura chéri, ni nko kunsura, sibyo shu? Nzi kugusura rega nyine. Mbese hari ikintu wanyima, hari ikintu wanyima koko? Ariko nyine nsi ikibazo nyine na Ikibazo se ni ikihe chéri? Hari ikibazo? Nta kibazo, nta mwawe umuhungu wese. Nese ahantu wari ugiye wahise uvayo? Alo, cungaho misi iyo umbwira kuri kwanza bampema nagiye kwa ndi mubanzi bariya ndi mubanzi ntisise cyo kuramubonye harambwa ngo kubonye kwa Seruhungo, kwa Seruhungo njayo. Rikada Seruhungo ambwiye ngo uri kwa Sehene, Sehene ahubwo duhure mu mayira, harambwa ngo uri kwa Sebutagwira, Sebutagwira nawe duhure, harambwa ngo uri kwa Serusi, kwa sunyumvira mwaka kwa Sekwene ndahanyuze. Nyine ikintu ndi kugushakira kirakomeye. Oya, reba umurima, guriya murima gwa ntuza gwa Kanjogera, reba ntuza. Reka. Amafaranga ngira, amafaranga niyo wayampaye. Umva mbanze mubwire, iriya ni diyabete yigendera, iriya ni urupfu rwigendera. Aya ni ayanjye nayo nakoresha, ni ukuri si urumva nakwiba nana for sure man. Ntabwo nzi umubare, ntabwo nzi umubare, n'aka kandi gatangiye kwigira akabanga. Aya ngaya ni njye nayakoreye pe. Reka mbabwire, mumbabarire mbwire, aha hantu tugiye kuhagira iwacu. Ahubwo se ko mbona ahubwo rubagimpande zigiye kuza, ko ugiye gusaza nabi, urabura ntabwo azagutera rubagimpande, ndebera ukuntu karashaje. Ari uriya na cya kindi cye kiri kumwe n'uyu nguyu, niwe gupfuye. Umva, uwanjye afite ibondo. Umva ibondo, yaguciye umugongo se warebaga he? Uwanjye wagira ngo ni ikinyabindi cyari kimutumbaraye. Gusa mbwira gahunda yawe ngaho sinamuzite. Umva, simbizi, haruzemo ubwoba, aho sinzi impamvu batavuga ngo bashyire. Naribi ubwo bwumva se ntabwo twabubyazamo umusaruro. Umusaruro gute? No akazajya haza abantu, twebwe akujya dusubira kwigurisha, tukazatubwira ba basisita twakoranaga, bakazajya barangira abagabo ko hano hari ibyumba, hanyuma twe bakatwishyura. Tukabigira nka bavuze nicyo. Ibyo chéri twabona ubusa mana, abasize bakunda abagore, wowe ukagenda ukajya ku Kumubeshyabeshya natwe tukazana wa bantu. Umva, njyewe mfite igitekerezo. Hahandi ku iseta yanjye hari abantu, umva, haba abantu, haba indaya za nyazo. Ndaje mpite nzihamagara none aha tugiye kujya umva, bazajya basohoka binjira, basohoka binjira, basohoka binjira. Ariko dushaka abantu bari civilisé, bro. Ikindi tugomba gushaka Mwese ugomba buri ahantu simirikwire man cyangwa amashashi. Sima, ugiye he? Ko mana, ntabwo nakubwiye ko dufite inama y'itsinda kandi? Inama y'itsinda? Itsinda ryahe? Yo kugabana, turagabana uyu munsi kandi ninjye secrétaire. Mbega nakuwampaye icyo gitabo cy'itsinda nyabo? Mpaye. Ahubwo nakererewe. Muragabana ugu munsi? Turagabana uyu munsi kandi. Ejo numvise uri kuvuga muzagabanisha ngo nyuma y'icyumweru ra. Tugiye gukora contrôle. Contrôle? Sino bakoraga contrôle ku munsi w'igabana? Tuzagabana kuwa gatandatu, turakora contrôle uyu munsi. Nicyo gitabo mpa. Mpaye nka none kuri ubu ubwo sinwakereje abandi, secrétaire agendaga izi saha, cyangwa wari mwavuze ko muzahura ikigoroba nge? Hari ibyo nabanje gutegura, wa mugabo w'ijya ureka. None wakihutira nyine udakereza abandi, uzi ko uri secrétaire, ufite amakayi, ufite ibitabo, kandi nimwa byose bibaga byanditswe. Gusa sinagiye kugukotereza nkasanga mu bintu byose ngo ni weho ubibitse, bakambwira ngo ni weho ngo uranandika ko ngo nagukotereje. Unkotereza, urankotereza, ukoteza wimirira ujyana mu kabari ujyana. Aha kamire nkere, genda ihute. Ankotereza, ndakoteza ukanywa, warangiza ngo urankotereza. Ok, icyo nzi cyo, izo koperative zabo ziratindaga sha. Isaha ya hafi yo kuza, araza mu gicuku. Ndetse nkwereke. Alors, yes, Puchuri. Makuru kihoho. Eh? Uti? Agashaka. Ngo wiki? Eh, oya. Ay, ako sinakubwiye. You are only in my heart. I will never forget you. I love you like this. Ni mama ya Mungu. Eh? No, oh, noneho gucakwereka buriya no mu buriri nje na madamu byagasaha imiyabongo kure mu bwonko, mba ko ari weho turi kumwe. Oya, kugihoberaho n'igihoberaga ko mpishamo ko ari weho nshakiye. Ni impamo. Ah, umva se ahubwo nyine. None mu rugo njyenyine ncawaza ukandeba. Oya, yagiye iwabo azamarayo nk'icyumweru, ntawe uhari. Wewe yaraguha ngahe? Ngwino ndagakuba gatatu. Kuzina ry'Imana nje ndagaguha, ngwino wowe. Okay, sha ntumbeshe. Sawa. Tondesha. Ku makoperative ndabizi, isaha ya hafi aravira, ni saa 1 z'ijoro, yaba si yatashe. Kubw'akamarine kizanye gaterure maze ugafunge, sakindi zaba yibaruka. Chérie. Ahubwo se ubu araza gihe kira. Uri kuvuga ngo dukumare mu nda zigiye ki? Unyiciye akazi. Oya. Amakuru ki? Amakuru ni meza. Se ko usigaye nkobera ukagwa koko? Biganza. Ubwo ko cyafite agatege? Agatege se? Reka nkubwire. Ndi umusare kandi nzi kugashya. Inkomo y'Imana. Niyo amazi gabaye menshi mubitaga umuvumba. Umenze utanze. Shamva, mfite umuntu ugiye kumpa kashi. Sinkubwiye. Urabizi akazi kanjye ukuntu ndi ku masaha. Uri mukobwa. Ndi ku masaha. Ikibazo ufite ni amafaranga uri mukobwa. Ndakubwiye ngo umwuga hamwe nk'umugore aba agagaza. Uretse kugurisha umurima ntabwo yari yamenya ko wagiye. Erega niwe wanjye. Subiza se. Umva rero mbwiye icyakubwira niyo nyatsi nari ngiyeho. Ningirwa mugabo ki se sha ishoboye iki? Ubwo ndabizi dore wowe icyo uba bakurikiyeho n'ibigwango n'amabondo. Oya sha, Mbese amafaranga ziranda zabo. Bifite. Nta mafaranga ntaki ni ukuvuga ngo 20,000. Rero nanjye kubera ikibazo nari nifitiye ndavuga nti Mana urampamagaye umutima urafurize nkavuga nti niwe wanjye. Urabibona? Uyu munsi urahe, uyu munsi urahe. Basi ni karibu ngwino tu. Wowe ntawe urajya. Yagiye iwabo azamarayo umwaka. Abaye iwanjye. Wowe nta kibazo rwose. Tazaza ariko sera ko bakinze noneho ko yakinze ikora uyu wanjye ko ntaba ariyo, ntabwo turiyo, ndimo hari nta bantu bariyo. Ugarutse kwenda iki? Ntazi koko nsobanura. Ubu aka kanya uhurututse uba uvuye he? Nibagiwe telefone rwose nari kubarisha iki nayisize aha ngaha. Telefone wayibagiwe ute? Nayibagiwe hariya hejuru y'akabati ahubwo orohanyire. Ntayirimo rero. Telefone yawe ntayirimo. Irahari nayisize. Ntayo yewe umuntu aje ababwira mwumve. Oroha. Nta telefone irimo. Irimo. Oya reka ngutize yanjye. Oya ndashaka telefone yanjye niyo irimo imibare y'ibintu byose nkora. Imibare si oroha. Kusi y'umugorera. Oroha. Imibare si zigenda gute? Umva yewe nyamara. Uyu mukobwa arakora iki hano? Urakora iki hano? Sohokera mu nzu, sohoka. Sohoka. Niba bayasiye. Sohokera mu nzu. Niba ari ku bimeze, niba ari kugira ngo ngende ugahengera ngiye ukajya kuzana abakobwa b'ibitonore. Ugera ibi sinabivamo sinabishobora. Wa mugabo urambabaje ngenda nagiye. Ngenda nagiye mfata ibyanjye ngenda. Izi ni za mpanganya warunzaniyemo. Utuma nibagirwa akazi kanjye. Nk'ubu ibi ni ibiki? Ntabwo urambwiye ko yagiye. Ntabwo urambwiye ko yagiye. Nayo matsinda niba ari njye yarafitiye akamaro ngende nyorere. Iwacu igitanda cyanjye ntacyo bashenye kugira ngo nkore ibi. Undutisha abana bato twararuhanye twakoze byose. Reba mirima dufite, reba amazu twubatse. Sigarana n'uwo mukobwa wawe. Genda agiye ntabwo ibyo nabivamo. Ndagiye. Shiri. Ngaragiye. Ese ugiye kumwirukaho? Oya. None se ubundi ugurenze njyewe nawe urabona ninde mwiza kurusha undi? Numura twigira agahinda. Nzaguza agahinda kose ufite makucuri. Ese ko byatatamutse inyuma? Ko byatatamutse? Hano inyuma mu mugongo. Ako ndebe ako gore ibigoryi biragwira koko. Umugabo agira aho yambaye ishati icitse gutya. Sibyo koko. Urantiza aka gakanzu. Oya kano gakanzu ni akanjye. Ahubwo sinabonye ufite amafaranga menshi. Njya gushopinga. Ubwo kigiye rero idagadure wisangane ushaka usandaguza ibyo usanze. Kuko byose bibaye ibyanjye. Wewe gahunda hari fata ibi bintu. Nese nyine shuza ikibazo. Ikibazo. Yego. Umva ndashonje kandi ndashaka gukora oda y'ibiryo. Gukora korode w'ibiryo. Gukora oda y'ibiryo nyine urumva nubwo renshira n'uburyo nari nshonje naraye ntariye. Rero ukuntu mbanaga n'iki kigore. Twabanaga tumeze nk'ingwe. Sibyo? Agucungacunga. Weho andaga amafaranga. Gabikije ugajere. Nta n'igiceri ninja ndakenera icupa. Genda kubwira urimi. 900,000. None umuvuna muheto ngo ari nk'abancuye ngo aragiye. Reka nkwereke guhera aka kanya. Pe ntabwo ngiye kukubesha. Gendera akagende akaguye agiye. Imirima twari dufite zose ni wabo yazigabanye. Yasanze ndi imbwa nta n'akantu mfite. Kubwa niwe wari wayubakishije. Ariko nanje ntabwo nkunda umuntu urandeba mu bwonko. Tuza we hiryamire usinzire. Izina ry'Imana. Ngiye kugutonesha, muteteshe, musubize busore. Ako kanya. Nzajya nkwitaho ngutekere ibiryo byiza. None ngere nagusazishije, yaragusazishije. Iki kibazo ndebe ko umuvuna muto yaba ageze kure. Cungure ko cyaguye cyakagwa he. Ntabwo nakwizera ko ari byo uri kuba muri iri joro rito. What? Sinahamagara izuba. Yesu, Yesu, Yesu. Ariko Imana ikura kure koko. Gisaza ntajya. Alo? Shuri he? Wavuyeyo? Umva reka nkubwire ikigutesha umutwe. Nimba mwe mwavuganye amaturo abiri, gihereze rimwe nurangiza umwaka yitura rimwe wowe uzimubwire. Sha wowe disereri kuvuga ngo ufite ibintu birimo amafaranga warangiza ukambwira ngo uri guta umwanya kuri icyo gisaza. Aha. Umva reka nkubwire. Uri kwa musaza najyaga nkubwira. Uwo nkubwiye mu kanya nanjye kureba. Naho. Umva babarira nimuze akunda ibyana please nimwiyiteho mwikoreho muze mukeye pe. Wikwishyura nyirinzu wowe ayo mafaranga yafate mani umuntu yanayabyaza umusaruro mu bindi bintu. Ugiye kwishyura nyirinzu uramwishyuramo ibikize. Mwebwe nimwitegure nimuze hari inzu y'ubuntu ibintu byose birahari amafaranga ndi kuvuga ngo ni ibyatsi bayanyanyagijeho nabuze ikintu nayakoresha. Ego ko mana yanjye umva ngaho banguka kandi uzane na Sheila. Uyu munsi sinzi ngo yari yakoreye hehe. Nasaze. Amafaranga nshobora gukora ukwezi kose bayampereye for free just like that. Okay, nta bishuma. Sawa. God. Akora abagore ni ikigoryi. Umva ahantu tugeze se sohoka nyine turangire tubwire niba ari. Hano bari hehe bo? Sha nawe ubu wari ukiri mu kazi koko. Sha byihuse. Umusaza yanjye. You're so cute girl. Umva gucara dutere story rero. Reka dore umugongo uranyishe. Abo ubundi ujya kwihananika kuri kiriya gisaza urasiga kiriya kintu none se uba aha hantu. Umva sheri witita ku hantu. Nanjye nkihagera nabonaga ari akazu gaciriritse ariko si demanye. Dore umufungo. Ndabazi Reka kuri turebe. amafaranga attention. Turebe. Reba amafaranga. Hari n'andi mu nzu, hari n'andi mu mufuka. Amandi ari ku makonti. Umusaza nubwo abika kuri konti. Abasaza nk'aba babika munsi y'umugore. Gifite umugore ucyubaha, w'igitesi uri aho, arajandema, nira, anshyira hano, ngo ndahukanye. Aragiye. Yahukanye yagenda avuze ariko ibigore by'iki byabaye. Ibaze sheri, umuntu araje ansanze mu nzu, aho guhita tukananga rwane, ngo ndahukanye n'ikigore nyine kiri aho disi cy'igitesi, ndakiregera aho gati. Araze shabura afite se na nyina. Kirahaza kiratunze. Nta musaza mbwiye ukuntu. Mboka turebe se nangahe se. No kuyabara. Arakoze no kugenda baduhaye rugari. None natekereza iriya nzu kuyishyura ama stress ibintu by'ibibazo biri aho umva njye byendaga kunyica. Umugongo wari ugiye kuzaturika umuntu ukamuhereza uduturu dutanu akagutangiye kunyiba utangiye kugera ko mwiriwe. Muraho. Mwiriwe. Amakuru? Abantu ko ntabazi, amakuru ni meza. Chéri, bagusobanurire. Uyu nguyu yitwa Zuba, niwe unkurikira, noneho akagifashe ino ni Kabucura, akunze akenshi kuba ari hanze mu mahanga. Yego, kuko yambaye bote ku izuba. Ni umusirimu cyane, sibibona? Ubwo si bwo ni bote cyangwa inkweto? Oya, ni zino inkweto z'abakobwa, ari za bote bajyana ku cyondo. Uyu nawe ni nakubwiye ko yitwa Zuba rero, rwose ni abavandimwe banjye. Ni murumuna wawe? Iyi arankurikira, aka niko Kabucura. Ni byiza, mukomere mukomere, ubwo baje kugusura. Uyu ni chéri wanjye. Turamwishimiye, turamwakiriye mu muryango. Umva shu. Ewe, ni abahehe mu rugo? Koko ari abo tuvukana. Koko nuri ukuntu wahambwe, ubwo baragerayo gihe ki? Nyine ntabwo chéri, dufite ibibazo, nari nakubwiye ko badusohoye mu nzu, ariko nyine bari bagiye kuba bari hano nk'iminsi 3, bazahita bagenda, iminsi 3 yonyine pe. Iminsi ingahe? Iminsi 3. 3? Twe tuje kureba ko nyine aho ari kuba Ni nko kunsura chéri, ni nko kunsura, sibyo shu? Nzi kugusura rega nyine. Mbese hari ikintu wanyima, hari ikintu wanyima koko? Ariko nyine nsi ikibazo nyine na Ikibazo se ni ikihe chéri? Hari ikibazo? Nta kibazo, nta mwawe umuhungu wese. Nese ahantu wari ugiye wahise uvayo? Alo, cungaho misi, iyo umbwira kuri kwanza bampema nagiye kwa ndi mubanzi, bariya ndi mubanzi ntisise cyo kuramubonye, harambwira ngo kubonye kwa Seruhungu, kwa Seruhungu njayo. Reka da, Seruhungu ambwiye ngo uri kwa Sehene, Sehene ahubwo duhure mu mayira, harambwira ngo uri kwa Sebutagwira, Sebutagwira nawe duhure, harambwira ngo uri kwa Serusi, kwa sunyumvira mwaka kwa Sekwene ndahanyuze. Nyine ikintu ndi kugushakira kirakomeye. Oya, reba umurima, guriya murima gwa ntuza, gwa Kanjogera, reba ntuza. Reka mubwire. Amafaranga ngira. Umva mbanze mubwire. Mpereza amafaranga, ubwo niba yampaye. Umva mbanze mubwire. Uziko iriya ni diyabete yigendera, iriya ni urupfu rwigendera. Aya ngaya ni ayanjye nayo nakoresha, ni ukuri si urumva nakwiba nana, for sure man. Nta nubwo nzi umubare, ntabwo nzi umubare, n'aka kandi gatangiye kwigira akabati. Aya ngaya ni njye nayakoreye pe. Reka mbabwire, mumbabarire mbwire, aha hantu tugiye kwagira iwacu. Ahubwo se ko mbona ahubwo rubagimpande zigiye kuza, ko ugiye gusaza nabi, urabura ntabwo azagutera rubagimpande, ndebera ukuntu karashaje. Ari uriya na cya kindi cye kiri kumwe n'uyu nguyu, niwe gupfe. Mva, uwanjye afite ibondo. Umva ibondo, yaguciye umugongo se warebaga? Cyakora He? uwanjye wagira ngo ni ikinyabindi cyari kimutumbaraye. Fasha, urasetsa. Gusa mbwira, gahunda yawe ngaho sinabizi. Umva, simbizi, haruzemo ubwoba, ahubwo sinzi impamvu batavuga ngo bashyire Naribi ubwo bwumva se ntabwo twabubyazamo umusaruro? Umusaruro gute? No akazajya haza abantu, twe akugira dusubire kwigurisha, tukazatubwira ba basisita twakoranaga, bakazajya barangira abagabo ko hano hari ibyumba, hanyuma twe bakatwishyura. Icyo gitekerezo Zuba avuze nicyo. Ibyo chéri. Ese abakiriya twabona bakura he? umusa mana, abasizi bakunda abagore. So, wowe ukagenda ukajya kumubeshyabeshya, natwe tukazana wa bantu. Umva, njyewe mfite igitekerezo. Hahandi ku iseta yanjye hari abantu, umva, haba abantu, haba indaya zanyazo. Ndaje mpite nzihamagara none aha, tugiye kujya umva bazajya basohoka binjira, basohoka binjira, basohoka binjira. Ariko Ukunze dushaka gusaza. abantu bari civilisé bro. Ikindi tugomba gushaka Nise ugomba buri ahantu simirikwire mani cyane. cyangwa amashashi, ko njye sinafura ngo ibyo Ni ukuri pe. banyarije. Dushatse Reka, reka umukozi nanjye. wo kujya bifura. Umukozi? Ubwo se ubwo uriya musaza waza ajya ucaho ugiye gufura buri munsi? Ahubwo waza noneho gufura. kino gisaza mbese urumva kiza bifata gute? Ubwo se aje agasanga harimo abantu nabwo? Umva chéri. Ariko se nta bwenge. Business se nawe uhita Cyangwa ujye unamurungira. Kinavuze Wajya nanakizirisha. umurungira se ukazamukurungira. Tapeyisi. Akajya avuga ari uko ubishaka. Umva rero ukuntu gahunda imeze. Utubwiye ko tubwiye ko afite abakiriya. Cyane. Mana, bashaka abantu bari Bariseriye bari kuri bari sérieux, beza, atari babandi b'ibiceri 200 zimwe ziyubashye. B'inzembe baza barwana. Umva. Ibyo ngibyo Bari sérieux. Ndabikwijeje. Umva, reka mbabwire, nitushaka tuzagitesha umutwe, nicyumva kirushye tuzajya kwambara Twamuha nk'abandi bose. indaramabuno se, tukaza tuvuga agacishwa ahantu gusa. Usika ari byo. Agacishwa aho twavuga agacishwa. Ugomba kumutwara neza, ukamenya amafaranga yose, kuko imitungo ye ntiwayikora wumva afite umugore, byo biragoye. Tugomba kuryishoboka cyangwa twaba twabyaza umusaruro. Umugore se ubwo ntitwamwica? Ikindi, Aha. umumwica se arahari Izina rya Yesu. kandi yagiye. Yihaye kuzana ibintu bya danger, twahita Umva, tumwica. don't worry, chérie, nta nubwo ateze kugaruka. Ahubwo ngwino, ngwino, ngwino ngutembereze murebe. Chérie, fata phone ubahamagara abo bantu bawe. Kanze muhamagara. Kino kiba ni icya mbere, hari na kiriya cya kabiri. Ngiye guhera kuri Ryan, ngiye guhera kuri Ryan. Ryan agomba kunzanira abakiriye bameze neza, abatipe bameze neza, abagabo beza bafite amafaranga, ku buryo aha hantu, umva.